Inkomoko y'insigamugani Ndatega zivamo. Uyu mugani wamamaye mu Rwanda ucibwa n'umuntu umaze kugira intege nke. Ni we babaza iki n'iki atatunganyije ati: "Erega Ndatega zivamo, waturutse ku mugabo witwaga Ntambabazi ya Rufungura, mu Bitagata bya Muganza, I Rukoma ya Gitarama, ahayiga umwaka w'1963. Ntambabazi uwo yari umuziga, yimuka mu Bwanacyambwe I Ruhanga na Mandazi, ajya gutura I Rukoma mu Gishubi cya Muganza ahitwa mu Bitagata. Yari umutezi w'inyamaswa, impu zazo akazijyana ibwami, cyane cyane iz'ingwe. Uwo mwuga Semugeshi arawumushimira, bituma amugororera, amugira umunyamuhango wo gutura impu z'ingwe. Ntambabazi amaze kuba umunyamuhango, akoranya bene wabo arabibabwira. Bose baba abatezi b'ibwami. Aba umutoni cyane ku ngoma ya Semugeshi. Amaze gutanga ariko Ntambabazi aguma kuba umutoni. Hima Kigeli Nyamuheshera. Yima Ntambabazi amaze kuba umusaza. Nanone agumya gutura izo muzingwe, ariko ubutoni bugenda bugabanuka. Bene wabo babonye ko atakiri umutoni, bajya kumuhakanwa ibwami bashaka kugabana ubutware bwe, ndetse n'inka z'ibiti yagabanye hamwe n'ingororano yahawe. Batangira kwanga kujya batega kugira ngo Ntambara naburi mu zo gutura ibwami bizamuviremo icyaha cyo kunyagwa. Nuko kuva ubwo Ntambara yababwira bakabyanga. Impu zimaze kubura ibwami baramutumira, baramutonganya bamubaza igituma atagiturimo. Ababwira ko bene wabo bamugandiye. Ibwami barabatumiza, bababaza icyatumye bigira ibigande kuri Ntambabazi, bakanga gutega inyamaswa. Abandi bireguza ko Ntambabazi ababeshyera, bati: "Ntabwo atubwira, ahubwo ni we wabyanze gusa." Ibwami bongera gutonganya Ntambabazi, baramwirukana na bene wabo ngo bajye kuzana impu ikitaraganya. Bageze iwabo mu Bitagata, Ntambabazi ababwira kujya gutega. Bararicurika baramwangira. Ubwo bategaga mu Gisizi kuri Nyabarongo. Haciyeho iminsi Ntambabazi agira ubwoba, arasindagira bya gisaza ajya mu Gisizi gutega impu. Agenda wenyine kuko yari incike n'akana agira. Agezeyo ashaka igiti cy'amaboko aragishinga. Akigonze kiramunanira, apfa kujenjeka arataha. Bukeye aza gusura umutego. Ahageze asanga ingwe yaguyemo ariko irawujyana, kuko utari ukomeye watezwe n'umunyantege nke. Ubwo ibwami nanone bamutumaho ngo bamubaze aho agejeje impu. Agezeyo baramutonganya cyane, ndetse noneho baranamukubita. Inkoni zimuri ati: "Nimundeke njye kuzizana." Ariko byari ibyo gutakamba, ntazo yari afite. Baramureka bati: "Genda uzizane vuba." Agenda abuze uko agira, yongera gusubira mu ishyamba atega kwa kundi. Nanone ingwe iguyemo irawujyana. Asubiyeyo gusura asanga maramasa. Agira umujinya ati: "Ngiye ibwami mbabwize ukuri, nibashaka banyice." Aragenda n'ibwami, agezeyo akoma yombi ati: "Nyagasani Ndatega zivamo, nateze ingwe ku ngoma ya so Mutara nyiri muto. Aratanga ndasigara, none dore ndi umusaza kandi w'incike. Nta ntege nkigira na bene wacu banze kumfasha. Ngerageza gutega ingwe zikavamo, umutego zikawujyana." Ubwo bagenzi be bahakamwe babwira Nyamuheshera bati: "Nyagasani twabyirukanye na so. Ntambabazi uyu araturuta ubukuri, none si ukwangirira." Bati: "Ntabwo yashinga umushibuka wo gufata ingwe n'imbaraga zayo ze." Kuva ubwo Nyamuheshera aramureka, atumira bene wabo abari bo ategeka gukomeza uwo muhango wabo wo gutega no gutura impu z'ingwe. Gutega zivamo bivuga kunanirwa umurimo kubera imbaraga nke. Ngayo nguko ahavuye insigamugani Ndatega zivamo. Murakagira Imana, murakarama. Insigamugani Gutega zivamo.